Ujya wibuka cyangwa mbisubize inyuma? Cyagiye mu bushyuhe ubwo nkururaga nanjye nkabyoroshye, hari hashyushye icyo gihe, wari mwiza, uri ku mazi. Umva, wambaye udu flip flop, wambaye agashati kagufi n'akakabutura kagufiya. Umva, uri ku mazi, uri mwiza cyane, nkwitegereza kurenza abandi bose, nanjye urambona. Ndakubwira ni hehe mukobwa, ese nabona nimero zawe? Nawe ndibuka yuko wansubije uti: "Oya, ntuzampamagare." Ariko urabizi ko nabikoze, kuko sinari kureka kugutekerezaho. Nagutekerezagaho no mu bushyuhe na bya bihe byiza twagiranye, bébé, mu myaka 4 ishize. Sinabihakana. Umva, ibitekerezo byawe bituma ngusarira ukuntu nagutekerezagaho na kera mu bushyuhe, none nicara nkaha ngutekerezaho. Wowe ni wowe summertime yanjye. Ndibuka, ariko ntabwo ngiye nzibagirwa kugukoraho, ukuntu byari bimeze utose, amazi akuriho, hashyushye. Umva, kugusoma, amazi nayo adutembaho. Wari wambaye aga sundress keza cyane, nta stress, twese turi kumwe, kuko twese twari dufite urukundo rw'abana kandi ntitwari kuruhaga. Sinareka kubitekereza. None ubu mukobwa mba numva mbikumbuye, nawe ndabizi ko bikumbuye. Nari kubitekereza ko ibyo bihe byarangira, none ndi hano ngutekerezaho cyane. Sinareka kugutekerezaho, ntekereza ya summertime, bwa bushyuhe, ibihe byiza twagiranye, bébé. Yari imyaka ingahe ishize? Sinabihakana, ukuntu watumaga nenda gusara. Iyo summertime, ubwo bushyuhe, n'ubu ndacyabitekereza. Nicaye hano mu zuba kandi nta kintu mfite mu mutwe wanjye atari wowe, summertime yanjye. Summer yararangiye, ubu ngubu hatangiye ubukonje, hari gukonja cyane, kandi ibihe nabyo ntabwo bihinduka. Icyabisubiza inyuma ukongera ukangarukira, nagiye ibyo bihe bya kera bikangarukira, nubwo hakonje, summertime ntizongera kuba ukundi. Uri summertime yanjye, ndacyagutekerezaho muri cya gihe cy'ubushyuhe, gutekerezaho bya bihe byiza twagiranye, bébé. Twari dufite ibintu byinshi, ni kera hashize, sinabihakana, ariko kugutekereza byonyine bituma nenda gusara. Uri summertime yanjye, uri mu mutwe wanjye, uri summertime yanjye.